bano bafunguriye mabuja ajya ukanagira hasi yibutse ko yamuvunnye amafaranga aravuna ari incitse amazi wese asa hano ninjuza amajoro twayarariye ngiye kukuvuza we nta matwi ugira iyo ni ninja nimwe muyazi hano mafaranga zikaza zibategeka ininja kuza yaritegereje ramwenyura nimurebe hariya we nkurikire mbereke uze mugure hano hari ibyo kurya biryoshye ntabwo turi kugurisha neza unzanira akabogisi karimo hariya bigira ikibazo haracyari kare mu gitondo rwose mu kanya turaba tubigurishije Adamu dore turacyafite ibiryo byinshi byo kugurisha reka dutuze wihangayika mu kanya turaba twabikoze sibyo ni umugore n'umugabo umukire yabaziye yabagannye reka turebe undi ati ndabyizeye kubera ko dukeneye kongera amafaranga yo kuvuza umwana arahira turayabona mwenyura abantu ko ntibiri kugenda neza Hello, good morning. Naramutse. We have delicious burritos. Hano tubafitiye ibiryo biryoshye birimo ikirungo. Hello, handsome. Mezute bogari umva ninja ku mugabo w'abandi. Excuse me, do I know you? Nanganire ndakuzira. Oh, but we could start. Ndati hoya ntabwo tuziranye ariko twahita tunamenyana tukanagira nimba bagira iki. Miss, I'm married. Yewe rero mfite umugore. It's my wife. Uyu ni Iris niwe mugore wanjye. Oh, Mary. Oh, burya mwarashyingiwe. Yego twaragikoze igiko ahubwo se urashaka udufunika tungahe tw'ibiryo ko mada urabona ari ibiryo byanzanye okay nako ndashaka kurya ariko hari uwo nshaka gusangira nawe ari we umugabo wawe data ntagaragara nk'umufasha mwiza ibisabwa byose arabyujuje kabisa menya ko agira umugore umwubahiye sinkeka ko ibyo byambangamira ariko njyewe se kuba yarashatse bimbwiye iki nunyemera ndakwishyura amafaranga wibaza babarire rero ibyo sinabikora umva mada ntabwo waza hano ngo utangire kuvuga ngo umugabo wanjye uramuha amafaranga nayamuhada nayamuhase wasobanuye iyihe wowe uri kumbaza warebye agasobanuro ka William Deni aho ufite impamvu je nta wanga icyo namuhaye rero buri wese agira igiciro nimba ashaka kugura umuntu ihanganire umuntu ugurwa amafaranga ayo mafaranga yawe se wayagura umuntu mutuze bashange nabereka icyo amafaranga yagura we yano mafaranga ngiye kuguha nuyanga unyita imbwa ngo ntacyo amafaranga atajya akora reka turebe kuko ko agikora hano harimo ipinda amafaranga atubutse kandi mwibuke ko ku isoko bitari kugenda babuze abakiriya aya yose mubona araba yanyu niwemera tukamarana umunsi umwe gusa mbabare rero ntabyo nakora umugore wanjye namusezeranyije ko tuzabana mpaka denaretse agasobanuye kandi nta gahunda mfite yo kuzakareka tuvuga urabizi neza ko utari bubyemere honey can we talk for a moment? Wino tuganire gato. With that money we can pay for the girl's treatment. Dufite ari amafaranga umukobwa wacu twamuvuza. I'd have to be with her. Yari singomba kubyemera ngo ngende ngusige. I can't do that to you. Ibi sinabigukora. It's for the good of the girl. We bikorera umwana wacu. Don't worry. Wigira ikibazo. I trust you. Ndakwizera. Ahari wowe wakora iki amafaranga wayafata cyangwa wayareka umwana ntavura. I know this will affect your relationship. Ndikumva ntabyishimiye kubera ko ibi ngibi bishobora kwangiza umubano wacu. I love you. Wigira ikibazo ndagukunda. Anything for me and the girl. Kandi ndabizi wakora buri kimwe ku bwanjye n'umwana wacu. All right. Undati yego. I'll do this for you. Ariko ni wowe mbikoreye njye sinari kubikora. Ni umugore ubimusabye. So, what do you have to say? Nagaki ushaka kumbwira yabonye ko byaciyemo. Accept your proposal. Ibyo wasabye ndabyemeye. Sherman ni umupampe. Give the money. Iyo mafaranga yabahe. You'll be mine all day. Uyu munsi wose ugiye kuba uwanjye. And if you want, niba unabishaka ariko we can extend it. Wabigira birebire iteka ukaba uwanjye. I love you. Ndagukunda. I love you. Nanjye ndagukunda.
I told you. Nari nabikubwiye, amafaranga yaguze na Yesu kanswe umugabo wawe. Arise uvuze ngo we wabyemera ukagira batagwaye n'amafaranga, ngo ahubwo niho wanayamuha. Arisene ni ikiraya. Wait for us here outside. Mwe mugume hanze mudutegereze. We ngwino no mu imodoka birahabera. You know, you're even more handsome up close. Urabizi uburi namwizaniye umuntu akwegereye. Look, the deal was to spend a day with you and nothing else. Kumvikanye ko tumarana umunsi gusa nta kindi kirabo. Please, don't tell me you don't want to. Ndakwinginze wimbwira kutabishaka. Ubundi uyu musore ameze nka Deni nkanjye. Okay, I don't understand it. Why me? Okay, ntabwo nasobanukiye kuki ari njye wahisemo. You can have any man. Uri mwiza umugabo wamubona kuki ari njye wahisemo koko. Why me? Because you're handsome. Kubera kuri mwiza. And when I found out you were married, I liked you even more. Ahubwo nkimenya ko washyingiwe nibwo narushijeho kugukunda. I love the forbidden. Ngiye nkunda kwikorera ibyitwa ko bitemewe. You know what? I can do this. Urabizi bino sinabikora. Don't you like me? Ntabwo nkunda. Look at me. Ndeba. Do you realize the kind of woman I am? Ntabwo uri kubona ukuntu ndi icyuki. Niko ntabyo ubona. Uri impumyi. Yeah, but I need to go. Ngo nibyo uri mwiza ariko mfite kugenda. Don't go. Oya wigenda garuka. Hey, no! Wait! Umva se buretse kugenda. Love. Sheri, umugabo yabonye bitacamo ngo ababaze umukunzi we yafashe icyemezo cyo kureka amafaranga. Hey! Vawe. Add a deal. Bino twabyumvikanye. Give me that. Ayo mafaranga ye yampe nkwereke. Here, take your money. Amafaranga yawe yafate. I'll find a way to support my family. Ashaka ubundi buryo mfashamo umuryango wanjye apana bino byawe. Why? Kubera icyo uyanza no mafaranga. You want to be here when I can give you a better life. Iki wifuje kuguma hano ucururiza ku muhanda kandi naguha ubuzima bwiza. Family 1,000 times over all your money. Kubera ko umuryango wanjye nkurutisha inshuro ibihumbi ayo mafaranga yawe. I worked all my life to become rich Koze ubuzima bwanjye bwose ngo nzaba umukire. and ended up alone. Dore nubwo nabigezeho ariko ndi njyenyine. Hey, don't feel bad. We ntugire ikibazo ntiwiyumve nabi. Sorry. Undati mumbabarire. Please forgive me. Ndabinginze ni mumbabarire mwana. I shouldn't have treated you like that. Ati bino sinari kubibakora. I thought money would solve all my problems. Nakekaga ko amafaranga yakemura ibibazo byose mfite. It's not your fault. Amakosa ntabwo ari ayawe mwana. You worked hard to become the woman you are. Ati wakoze cyane kugira ngo ube umuntu uri we kano kanya. Fuse in solving your problems. Nubwo ibibazo byakunaniye kubikemura ariko warakoze mwana. It's not too late. Umva haracyari igihe ntiwihebe. You're still young. Erega uracyari muto nta mpamvu yo kwiheba. They'll find love or start a family. Wakomeza gushaka umukunzi cyangwa se ukanagira umuryango. Umukobwa yatekereje ku byo bamubwiye abona ari byo. Please, take the money. Mumbabarire mwakira no mafaranga. I really want your little girl to get better. Yifuza byanyabyo ku mwana wanyu muto w'umukobwa yamererwa neza. Thank you very much. Urakoze cyane. Thank you. Urakoze. A good husband. Ufite umugabo mwiza. I know. Ndabizi. He's the best. Ararenze pe ni uwa mbere. Umukobwa nawe yagize umutima mwiza abaha amafaranga nubwo atabashije kugera ku cyo yashakaga. Disi yagize umutima mwiza arafasha. Nitwa Deni. Ciao ciao.